Kubona ibi bintu by'imyiko buriya wowe uzabishobora koko? Man, bino bintu, man, niba nkubwiye ngo uba muri iki gihugu cy'u Rwanda bisaba kwihangira umurimo, ugakora cyane, uryamye se? Ibyo ngibyo se bizakugira? Mbese nibwo uzagera ku kintu ushaka. Harya ngo utegereje indege? Ntegereje indege, man. Ubu agiye gupavoma muri Amerika. Muraki? Ugiye kubaka muri Amerika, ugiye kubaka muri Amerika. Ninjye muntu batumiye none uzi kubaka gusa. Baze ko ninjye muntu uturutse mu Rwanda ugiye kujya kubaka. Ndumva bizarangira ugiye gukora nka kariya kabaro ko kujya koza abakecuru. Narebe, man, urebe ibitekerezo byawe byose bibara nk'aho utabaho. Bibara nkaho ntagize ute? Utabaho. Nose ubwo ukumva ko uyu mwiko uzakurisha kwirirwa uri aha ngaha uteze intege, nkakubwira ati tujye mu kazi kunguka, byarakunaniye. Njye icyo nkubwiye cyo, niba ndafata isima nkayivangavanga, nkayikatakata, nkayicapira. Bitatu ku munsi? Yego, bitatu byabaye Angahe? 10 se, byabaye 10. 10 se ubundi ryakugeza? Cyangwa cyangwa Umva. uzi nanakogoshesha iyi ntebe. Ndakwiyamye. Eh? Ndakwiyamye. Man, tujye Ndakwiyamye, twumvikane. Twumvikane. Ikinzanye ni inama, urumva? Narebe inama. Ngenje kukubwira ko ibi bintu Uzane narebe. Ngaho da. Narebe. Ngaho. Mbese urabona iyi ni radiyo muraragenda kugira ngo umve amakuru rwose uko gateye, aho urubyiruko rugeze. Ibaze ko ejo bundi bamvuze kuri radiyo, njye umuntu wihangiye imirimo, nkagura ihene, nkagura intama. Ejo bundi baraje baransura. Ngo n'ingurube, wateye imbere. Man, Urumva ko ari agahigo. Ubu se nifitiye ingurube mu rugo? Ubu ufite iki se? Ngo muri Amerika, ariko uba Nyine wabirose. Nkubaza ati uri uragenda genda muri karitsiye z'abandi, mbwira ikintu utunze. Ntunze iradiyo, ndayigendana, ukumva igihe icyo ari cyo cyose ushobora no guhura n'umuntu ugiye kubaka, nkahita mucapira, nkamusigiriza. Ariko mbwira ikintu uri kugendana wowe. Yawe. Ngambwe ikintu uri kugendana. Burya Ushobora kumenya amakuru utarayamenya, icyo ni icya mbere. Ushobora kuja mu kazi utarakajamo, icyo ni icya mbere. Oya, amakuru cyo ntacyo amaze. Wewe. Ahubwo washatse. Umva, mbabarira ubu. Umva sumbira. Amakuru ageze. Umva nyine. Shaka akazi kunguka, mwana, ibi bintu Nyine, man, by'inyubako. Akazi kunguka ngenda gafite, mfite nivo. Iyi myiko? Mfite iradiyo, urikumva? N'iki kintu ushaka nkora ni iki, man? Akumiro ni Ntaki- umusaza ukiri muto. Akumiro ahubwo akumiro ni imbwa y'ubururu, akumiro ni imbwa y'ubururu, man. Umirwa ariko ugiye mu kazi kumvikana. Nese akazi nakubwira ko najyamo n'akazi Ko muzi ko- Ikibazo cyawe, ubwenge bwawe burajaminga, bugenda gake. Narebe. Bugenda gake cyane, ni nka Ubwawe kimwe. Budatunze ingurube, budatunze na nivo n'umwiko, nibwo bufite aho bugeze. Ubeshejeho ngende ntavunitse nkawe. Urakoze. Kwirirwa uteze indege aha ngaha nabwo ukabibura. Bari mbabarira. Gusa ntihari igihe amara icyumweru udakora. Ya kapa, umeze ute se? Oya, nawe. Ewe, Umeze ute se? Sawa, turetse. Amakuru? Twambaye imyeru se ugiye? Twambaye imyeru ugiye? Shamba, ndi kwitembera nyine bisanzwe pe. Ya, ihangane, bibagaho. Ushobora kuba wagira ngo urashonje se. Shaba bafite ibibazo mwa. Aba ni bamwe muri ba bandi. Gusa ubonamo inzara se? Inzara yaragiye neza imugira neza. igikara. Uzi ukuntu wabaye? Cyangwa uri kumbura mu ngofero? Aha, ngambara ingofero neza, nkubwira akantu keza. Wari wabona agasazi kari mu muhanda? Eh? Agasazi. Eh. Musa neza kimwe wambaye ingofero, ariko ugize gutya usa n'ikinyabwoya. Nk'umusebya ariko nk'umusebya. Mana, watse Nawe. kunsebya ko. Ntabwo ari ugusebya, maniga. Nese Ahubwo ma. si bro, Yo. nibagiwe kugusuhuza nasuzuye. Man, mba ndi gushakisha akazi. Akazi bagashakisha mu muhanda? Uyu nawe ubwenge bwe ni bwawe neza neza. Eh? Akazi oya, ni ubwawe bwo mwese murahuje, akazi bagashakira mu muhanda? Mba ndi nese ko ndi Nese kamubaza, kugahigo. mu muhanda haba ahantu bahinga? Eh? Mu muhanda habamo ahantu bahinga? Ese ko mba ndi nabuze akazi. Wabuze akazi? Ahubwo ndangira, dore ubushomeri buranyishe, dore. Ukirirwa mu madirife n'imihanda n'iki, ibise byakugeza ku Ariko kumukuye ingofero ni iyawe cyangwa ni iye? Batamubwiye. Mwaranshanze buriya, nababuriye uburyo. Urubyiruko murashaka kurya ibintu mutakoreye. Nababuriye uburyo ni ukuri. Oya, reka nkubwire rasha, urubyiruko murashaka kurya ibintu mutakoreye, mutavunikiye. Uyu nawe ateze indege, shaka imyuko se. Oya, njye ndashaka akazi. Mwarangiritse. Akazi se? Mwarangiritse. Zo. Uzaba mu gihugu cy'u Rwanda, eh? Nta murimo ufite, ntacyo ufite cyo gukora, ahubwo muzarya rubanda. Ese njye namenyereye kwiba, gushakisha, ni bwo buryo namenyereyemo, ariko njye ndifuza, nese ko naboze akazi karabuze. Nawe umeze nka rasha, ntawangirikiye aho, ntabwo bwatakariye. Wagicucu, wagicucu, njye ndiba. Ni igicucu. Ndiba nyine. Nose nabaye kutarya nyine. ariko ndiba. Ndabyemera igicucu. None wagenda nta gicucu ufite? Eh? Wagenda nta gicucu ufite? Iyo ugiye ku izuba ugenda ntabwo ubona ko ari igicucu? Ibyo bihuriye no kuba udafite ubwenge. Njye mbabwira ibintu bizima mukigira aba. Ndagira akatovu, man, dore man. Genda. Babyanga. Wiberata, niko kazi keza. Mba nabuze n'akantu. Genda none se ntabwo umwumva? Ngawumve, ibiyobyabwenge bwabatwaye umutima. Ibyo biyobyabwenge ariko. Uyu nguyu ngo amafege ngo n'ibiki, wowe kankora ikintu wakora, sigo ugere muri karitsiye. Mwita akantu Umva se, ugabanye ibyo bintu man, ndumva warangiritse wowe, sigo bagire bagusengere. Wegera muri karitsiye, uri kumva, cyakisha ahantu bari guhinga cyangwa abantu batuma abana. Nakubwiye mwana kabasha, ntaho ibyo bimogi ntaho byakugeza, haguruka ukore. Ntacyo wageraho man, ntacyo. Ubwo nta bwenge ugira man. Urubyiruko musigaye mwaragiye ibiyobyabwenge. Amatabi. Ngaho amatabi, ngaho indaya. Wasanye igikara wagira ngo uri munsi ya bote tu. Akareka babwire bwira nibyo, utabinyweye ntabwo wabona imbaraga. Bikakugeza hese? Dore uyu nguyu afite. Reba ariko. Aya mapine muri kubona, ukumva, ni aya data wacu nyine yarayansigiye. Ahubwo mureke tuyashakire umukiriya, nkababona bakora imikoba nyine yo ku magare, ukumva, bakora n'inkweto, ubundi bwo nyine tubitunde, tubigurishe, baduhe amafaranga, sibwo? Reka, njye ntabwo nakora ibyo by'akazi twebwe. Sibwo? Ntukinjugunye hari. Ntabwo ari kugurisha. Ntabwo njye nabikora. Rino pine ukarigurisha 20,000. Oya. 20 ukagera ukaguramo akagurube ukakorora. 20 se ninde wayaguha niso? Watayaguha zino zose bakoramo inkweto. Bwa bwenge. Bakoramo Reka inkweto, man. Niyo yampereza miliyoni ntabwo njya ku kazi k'akahebwe. Nawe kazi sinagashoboka. Ahubwo, Okay, narebe nyine, narebe igihe. Genda acomotse, ngenda icomotse. Narebe nyine, genda man. Njyewe ako Ahubwo kazi- kambe nkuraho ano marangi mu kanya umukiriya Akazi naza. njyewe sinagasohora, ntabwo nagashobora man. Narebe igenda man. Akarakara. Na nundi wowe wambaye imyenda wagira ngo wagiye mu bukwe. Njyewe man ndi umusirimu man. Uzakomeza. Gusa uzandangire ahantu hari akaboro, njye nzakarasa. Eh, uzakarasa. Ndabishoboye. Ufite ibyo si birandeba. Hmm? Mbona ibitsi biri kurengarenga aho. Sawa, nta kibazo, bye bye. Sawa nyine, ubwo uzi ngo ukubona nanyuze. Ahubwo kambe ndahanagura. Bari baramfasha gukora n'amarangi nkabigurisha ari umukara gusa. Ya nk'ibi byose arabivamo ra. Ako kimwe 20, 210 nayakoze ikira gutesha mu mushinga, nkagura ingurube, nkagura amasaka, ngahinga kuri murima gwira ijya kwa Mukamusoni. Ahubwo nawe naho undi ijya kwa Mukamusoni. Sumbi. Yo. Uragarutse se? Idea yanjye irakora. Ivo. Njye nubwo mba nakwigaranzuyeho, ariko ubu jya twaratigitanye imihanda. Sigara. Kandi ndakuzi mwana, uri umuntu ugira imishinga. Ndi muri legend man, ngende ndi muri legend mu bitekerezo. Reka nawe ujye ureka kwigira umuntu wa ndani. Legend ariko muri Kuba ngarutse ntumenyere kuvuga ati Nareba ingamba. Man, nanjye mba ndi kugatwika, urabyumva, ariko uri umuntu ugira imishinga. Ibyo man. Ntari twebwe umushinga kandi ugira amahirwe muri iyo, nk'ibi bintu by'amapine. Nyine Ese byazakugeza ku Nyine bari bambwiye ko barama nyine kuri 20, nta kibazo, Kashaka, mbiri uwo mushinga ariko. Njye nzanye agashinga kandi nzi ko ugira amahirwe, wenda byari dushinga imbuga. Ahubwo si urwo rubuga bisaba iki? Bisaba iki? Kubyemera utari wanamenya impamvu, ariko ubwenge bwawe bimeze bite? Ntari bimeze kuko nimba ari kuri ku muvuduko w'ikibuga nyine mba mfite speed ya danger. W'igiki? Ikibuga ntabwo kizi. Nyine ni imbuga, urumva bino bintu nka bano ba star, bano ba Bruce Melody n'abandi, zino mbuga bakoreraho nta kuntu twazikora nyine ibi biboro bino. Erega bakunda ibyiza, nako bakunda ibisekeje, kandi dore uko umeze nk'ikigoryi, urasekeje, wenda n'imyuko wayikoresha. Si Ariko nyine tugashinga imbuga, tukajya dushyiraho ibintu nyine, tukiga umushinga tujya dushyiraho, ariko tuyifite ari urubuga rwacu turufite. None se bisaba iki nyine? Bisaba iki? Bisaba amafaranga. Bisaba amafaranga gusa? Ko gusa no kuba bikurimo nyine, umutima wo kubikora, kumva ko bikurimo. Aho rero ntari bipe, ndahari, sigo? Ahubwo wenda twashaka urubuga turwita, tukajya turabicisha, tugakina comedy, tukavuga ako tukagabanya uburofa bwo kusha ngo tugiye kwiba. Urubyiruko dore ko ruhanganje imbere no kwiba. Twe tukajya turikora ibyacu, mu minsi mike ugasanga nyine natwe dutangiye kwizera amafaranga nk'abandi. Wese ayo mafaranga yo urayafite? Nangahe nyine? Bisaba angahe? Njye hari umurima mfite hariya hirya kwa hepfo kwa Mukamusoni, ukumva, kuko nyine hari umuntu waraguzamo ikibanza. Uwo murima nahita ngusokesha, hanyuma nkahita nyirute nkaza tukabikora ntari. Uri igihara, wiyemeje no kugurisha umurima none se? Ntabwo Ubundi uzi ni inyungu ibamo? ukuwusokesha man. Kuwusokesha se ni ibi? Nyine ngo hakundi umurima aba ari urwawe, ukawukodesha umuntu. Gukodesha. Bakaba Jya ubivuga mu bakodesheje. Kinyarwanda kizima rero. Nyine bakawukodesha man, kandi dore ko mfite imirimo itatu ziteye ibijumba n'ibinyomoro, kumva nyine. Uranakize kanyama. Man, ndakize man, ikibazo uko ntarwari. Ngo? Ni nacu mba mfite amafaranga man, mfite amafaranga bro. Ngaho rero ubwo twige ku mushinga. Turi kumushinga buri twahaguruka. Gusa ubundi tukagenda. Twakabitekerejeho ntacyo, reka tugende. Tutambike tujye turi kubitekerezaho. Ntarebe. Turebe ibisabwa, twumve n'ibyo. Ngiye kujya njya gusenga, imyenda ndayibonye. Nta kintu washinze Imana, ni ukuri kw'Imana. Gusa ndabura makeya, amafaranga ntayabonye, nta kintu nashinze. Zombi, iki si cya kigoryi cyagiye twari turi kumwe cya, ariko se ubundi urabyibuka? Turi ku mapine. Ako bro, urasaraga cyangwa urarwara? Ugira ubwenge nese? Kandi Uri ikiragi. Kandi narakubwiye bya ibintu by'amatabi wasanga byanaramufunze umuntu. Nese Uravuga? Wabaye iki? Yewe. Wabaye iki? Kiravuga wawe. Ni imodoka, mana. Imodoka? Imodoka se yagize? Iyi modoka yarakugonze. Ikugonze se bigenda? Rashi, mbabarira. Imodoka yagize ute? Ntabwo utanoneka. Niba imodoka yarakugonze, katureye tuvuze ko imodoka yarakugonze, ngenda gufasha ntari ibi bro. Utanoneka. Izo mitetero ngewe ntawe zinzanaga. Ngiye buriya nshobora kuvuga ati niba imodoka yarakugonze irakujyana kwa muganga. Utanoneka. Mbese ubundi ko mbona nyine yarakugonze bigenda bite? Uretse wasanga nari wasanga nari ukuri. Rashoya, baravuga ngo akarapfa kabongeraga karakica, ukumva uwo mugani uragumvaga? Reka kagahitane rero turebe. None se nose uku si ukuboko? Ese niba uri kuzana akaboko, wowe uri kuganisha muri rwego uza kutureba, zamura, zamura ubwenge. Yamaye. Bw'urubyiruko. Noneho. Ari ku rubyiruko musigaye mwarasa, zambara neza se. Ese muzakora ryari ngo mukuremo amaboko? Niza aka gakapu, niza agakapu kaniza. Oya. Ni uko ari kukaniza, umwe kukaniza se. Harimo amafaranga. Mbese niba harimo, humura. Eh, Nyine. Humura. Humura, ntacyo aramo nose ngajanye tanga ntacyo gara urakoze. Ndashaka ngomba kwitwara kankubaza abo mafaranga rwose bw'ubuntu. Umuntu w'umugabo, umuntu ungana nawe, waje guhinga, wakora buri kimwe cyose, waje guteka imitwe. Tuzi aho tugeze ubu ngubu. Ntabwo wadusize uvuga ati ntabwo akazi wagashobora. Nataburara. Rugutata si kumwe. Ntushaka uburare. Mbona ibitsi biri kurengarenga, va hano ugende, mbona ibitsi biri Tugende kurengarenga. mwa, tugende. Genda. Buva. Wewe ubwenge bwawe ni nk'ubw'ikirima, ari tugende, ayo mafaranga ukoze.